Muraho neza abakunzi bacu baradukurikira umunsi ku munsi. Iki ni ya YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV. Atatuje gukosora ikizamini kiba kimaze gukorwa kugira ngo turusheho ko n'imyitozo ihagije kugira ngo nitugerwaho tuzatsinde ku manota hejuru kandi bitatugoye. Impamvu tuba tuje gukosora kino kizamini kiba kimaze gukorwa, ibibazo biragaruka nugerwaho uzabona ibibazo byose warabibonyeho. Kanda subscribe aho hasi kugira ngo ikintu cyose nkizeho ni icyatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsinda, ugira uhita ukibonera ku gihe. Cyaba kino kizamini kiba kimaze gukorwa ari icya mbere, amasomo ngenda mbashyiriraho na bino bibazo nkunda gupostinga biba biri gukunda kuza mu kizami. Ukeneye kode tubwira akarere ushaka gukoreramo, itariki ushaka n'isaha ushaka, tugufatire kode nziza. Ukeneye kwiga turakwigisha amategeko y'umuhanda turi kumwe cyangwa mu buryo bwa online, wazagerwaho ukazakora rimwe ugahita utsinda. Ni mutwandikire cyangwa muduhamagare, ni kuri 0789351626 tubigishe mujye mu kizamini mukore rimwe muhite mutsinda. Ndakeka ko wamaze gufata agapapuro, ndakeka ko wamaze gufata agakaramu, ndizera ko wamaze gukanda subscribe aho hasi. Reka dutangire n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo muri ibi byapa bikurikira ni igihe cyerekana ko umuyobozi ukibonye yemerewe gutambuka mbere y'abaturutse aho hagana mu nzira ifunganye. Itegereze neza bino byapa bine baduhaye. Ese mwa bino byapa bine baduhaye ni ikihe cyerekana ko umuyobozi w'ikinyabiziga ukibonye yemerewe guhita atambuka mbere y'abaturutse aho ari kugana mu nzira ifunganye? Ese ni icyapa B6 gifite ishusho ya mpande enye, ubuso bw'ubururu n'ibirango bigizwe n'amabara abiri ariyo umweru n'umutuku? Ese ni icyapa A19 gifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ibirango by'umukara? Ese ni icyapa B3 gifite ishusho ya mpande enye, umuzenguruko w'umweru n'ubuso bw'umuhondo? Cyangwa ni icyapa A22A gifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ibirango by'umukara? N'ubundi hasi nibyo batubajije. A icyapa B6 ndakeka kuri kukibona, B icyapa A19 ndakeka kuri kukibona, C icyapa B3 ndakeka kuri kukibona, D icyapa A22A ndakeka ko nacyo uri kukibona. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Harizo cy'ukuri nta kindi ni A icyapa B6. Kino cyapa B6 nicyo kigaragaza ko umuyobozi w'ikinyabiziga ukibonye yemerewe guhita atambuka mbere y'abari guturuka aho ari kugana, kubera ko uzakibona uri mu mweru. Wewe uri mu mweru uzahita ukomeza, abaza bagusanga bari mu mutuku. Uri mu mweru yemerewe kugenda, uri mu mutuku agomba kuguhereza inzira. Rero uzahita utambuka mbere. Kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda byo gutambuka mbere. Ndizera ko ramustamo A, ndizera ko ramusyandika ku papuro. Tari wahisemo, ndizera ko nicyamuka kije mu kizamini wakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya kabiri kikabaza ngo imirongo y'ingabo z'igihugu zigendera kuri gahunda n'utundi dutsiko twose tw'abanyamaguru nk'imperekerane cyangwa udutsiko tw'abanyeshuri, iyo bitagishoboka kubona neza muri metero 200, bagaragazwa n'itara ryera imbere, naho inyuma ni itara ry'umutuku. Ariko iyo uburebure bw'iyo mirongo cyangwa bw'utwo dutsiko burenga metero 6, impande zatwo cyangwa zayo zigaragazwa ku buryo bukurikira. Muri kugenda mu muhanda muri abantu benshi, muri ku mirongo, ariko uburebure bw'iyo mirongo bukaba burenga metero 6 kandi bitagishoboka kubona neza muri metero 200. Hari ukuntu no mu mpande hagaragazwa. Imbere hagaragazwa n'itara ryera, inyuma ni itara ritukura, ariko no mu mpande iyo uburebure bw'iyo mirongo burenga metero 6 hari ukuntu no mu mpande hagaragazwa. Hagaragazwa gute? A itara rimwe cyangwa menshi yera, B amatara menshi y'umuhondo, C amatara menshi asa n'icunga rishije, D ibisubizo byose nibyo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni D, ibisubizo byose nibyo. Mu mpande hagaragazwa n'itara rimwe cyangwa menshi yera, amatara menshi y'umuhondo cyangwa amatara menshi asa n'icunga rishije, naho imbere ho ni itara ryera, naho inyuma ho ni itara ritukura. Ariko no mu mpande ni gutyo hagaragazwa. Ndizera ko ramusamo D, ndizera ko ramusyandika ku
gapapuro. Mbibutsa ko kode ziri kuboneka nziza, bwira akarere ushaka gukoreramo, itariki ushaka n'isaha ushaka, mufatire kode yaba iyo ku ruhushya rwa burundu cyangwa ku ruhushya rw'agateganyo mu gihe kitarenza iminota 2 umaze kubona kode kuri telefoni yawe. Ukeneye kwiga turakwigisha amategeko y'umuhanda turi kumwe cyangwa mu buryo bwa online, wazagerwaho ukazakora rimwe ugahita utsinda. Nimutwandikire cyangwa muduhamagare ni kuri 0789351626 tubigishe mujye mu kizamini mukore rimwe muhite mutsinda. Ikibazo cya gatatu kikabaza ngo amatara ndangambere na ndanganyuma y'imodoka zitarengeje metero 6 z'uburebure na metero 2 z'ubugari habariwemo imitwaro kandi nta kindi kinyabiziga kiziritseho ashobora gusimburwa n'amatara yo guhagarara umwanya munini iyo ibyo binyabiziga bihagaze umwanya muto cyangwa munini mu nsisiro bibangikanye ku ruhande rw'umuhanda. Ayo matara arangwa n'amabara akurikira. Ayo matara arangwa n'amabara asate: A umweru cyangwa umuhondo imbere, B umutuku cyangwa umuhondo inyuma, C A na B ni ibisubizo by'ukuri, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Izo cy'ukuri nta kindi ni C A na B ni ibisubizo by'ukuri. Uzabirebe neza ku binyabiziga, amatara y'imbere aba ari umweru cyangwa ari umuhondo, mu gihe ay'inyuma aba asa umutuku cyangwa umuhondo. Muzabirebe ku binyabiziga byinshi niko biba bigomba kuba bimeze. Wari wahisemo A iba ari igisubizo cy'ukuri ariko nta manota baguha. Wari wahisemo B iba ari igisubizo cy'ukuri ariko nta manota baguha. Ugomba guhitamo C ivuga ko A na B ari ibisubizo by'ukuri kubera ko mu kibazo cyacu badohemo ibisubizo bya nyabyo bibiri. Ikibazo cya kane kikabaza ngo amatara maremare y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo agomba nijoro igihe ijuru rikeye kumurika mu ntera ikurikira ku binyabiziga bifite moteri itarengeje ingufu zigera kuri santimetero kibe 125 mu ntera ingana iki? A metero 100, B metero 75, C metero 25, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Izo cy'ukuri nta kindi ni B muri metero 75. Ubundi amatara maremare y'ikinyabiziga amurika muri metero 100, ariko kwa bino binyabiziga bifite moteri itarengeje ingufu zigera kuri santimetero kibe 125, iyo ntera iva kuri metero 100 ikagera kuri metero 75. Niyo mpamvu duhisemo B, niyo mpamvu tuyanditse ku gapapuro. Iyo bavuze ngo nijoro igihe ijuru rikeye, birashoboka ko ari na saa 6 z'ijoro ariko mu kirere nta gicu kibuditse kirimo. Nibyo bita ngo ni nijoro igihe ijuru rikeye. Ndizera ko utazajya ubyitiranya. Ikibazo cya gatanu kikabaza ngo iyo kuva bwije kugeza bukeye cyangwa bitewe n'uko ibintu bimeze bitagishoboka kubona muri metero 200, ibinyabiziga cyangwa imitwaro bifite ubugari burenga metero 2.50 iyo bigenda mu nzira nyabagendwa bigaragazwa ku buryo bukurikira. Bigaragazwa ku buhe buryo? A inyuma ni amatara abiri atukura, B iyo bibaye ngombwa no ku mpera y'amabondo y'ikinyabiziga cyangwa y'imitwaro ni itara ndangaburumbarare risa n'icunga rishije cyangwa ry'umuhondo. C A na B ni ibisubizo by'ukuri, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Bidagishoboka kubona muri metero 200, ni nijoro, hari ibihu byinshi cyangwa se ni igihe cy'izuba, hari umukungugu mwinshi. Hari ukuntu hagomba kugaragazwa. Bagaragazwa gute? Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko wamaze kucyandika ku papuro. N'izo cy'ukuri nta kindi ni C A na B ni ibisubizo by'ukuri. Iyo mitwaro bashyiraho inyuma, bashyiraho itara, amatara abiri atukura, noneho iyo bibaye ngombwa no ku mpera y'amabondo y'ikinyabiziga bashyiraho itara ndangaburumbarare risa n'icunga rishije cyangwa se itara ndangaburumbarare risa umuhondo. Niyo mpamvu duhisemo C, niyo mpamvu tuyanditse ku gapapuro. Utari wahisemo, ndizera ko n'icyambwa kije mu kizamini urakora mu kanya urahita ugikora. Wari wahisemo A iba ari igisubizo cy'ukuri ariko nta manota baguha. Wari wahisemo B iba ari igisubizo cy'ukuri
ariko nta manota baguha, ni sisiteme iba iri kugukosora, ugomba guhitamo igisubizo cya nyacyo ari cyo se. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ikibazo cya gatandatu kikabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Ese kino cyapa urabona gifite iyihe shusho? Ni mpande eshatu, ni uruziga cyangwa ni mpande enye? Icyapa gifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ibirango by'umukara. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? A, umuhanda utaringaniye iburyo. B, akamanuko gashobora gutera ibyago. C, ahantu umuhanda umeze nabi. D, guhinguka ku mwaro cyangwa ku nkombe. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B, akamanuko gashobora gutera ibyago. Kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biburira. Uzakibona ugiye kugera ahantu hamanutse hashobora kuguteza ibyago. Kakaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biburira, birangwa no kuba bifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ibirango by'umukara. Ikindi kintu ugomba kumenya ko bino byapa biburira ntabwo ukibona nk'aho imbere koko uhita ubona n'ako kamanuko, ahubwo ukibona mbere bagishyira hagati ya metero 150 kugeza kuri metero 200 y'ahantu habyerekana. Urabanza ukagihitaho, ukabanza ukagenda urwo rugendo, ukabona kuza kugera aho hantu hari akamanuko gashobora gutera ibyago. Rero tugira amoko atanu y'ibyapa byo ku mihanda: ibyapa biburira, ibyapa byo gutambuka mbere, ibyapa bibuza, ibyapa bitegeka n'ibyapa biranga. Subira kuri YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV urebe iriya video nagukore, urasoza kuyireba nta kibazo kirekeye ku byapa cyakugora, cyangwa unyandikire kuri WhatsApp. Nimero zanjye mba nazibahaye nyiguhe mu gihe kitarenze iminota 2. Kibazo cya karindwi kikabaza ngo ikinyabiziga kibujijwe guhagarara akanya kanini ahakurikira. Hari ahantu ikinyabiziga kiba cyahagarara umunsi wose, hari ahantu ikinyabiziga kiba cyahagarara ijoro ryose, ariko kiba kibujijwe guhagarara akanya kanini ahakurikira. Hehe? Ahatarengeje metero 1 imbere cyangwa inyuma y'ikinyabiziga gihagaze akanya gato cyangwa kanini. B, ahantu hari ibimenyetso bibuza byabugenewe. C, aho abanyamaguru banyura mu muhanda ngo bakikire inkomyi. D, ibisubizo byose nibyo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Haizo cy'ukuri nta kindi ni D, ibisubizo byose nibyo. Uba ubujijwe guhagarara akanya kanini ahatarengeje metero 1 imbere cyangwa inyuma y'ikinyabiziga gihagaze akanya gato cyangwa kanini, cyangwa se ahantu hari ibimenyetso bibuza byabugenewe. Kasanga nk'icyapa kikubwira ngo birabujijwe guhagarara umwanya munini, cyangwa se ahantu abanyamaguru banyura mu muhanda ngo bakikire inkomyi, naho ubujijwe kuhaparika ikinyabiziga cyawe umwanya munini. Niyo mpamvu duhisemo D, niyo mpamvu tuyanditse ku papuro. Utari wahisemo ndizera ko nicyamuka kije mu kizamini urakora mu kanya urahita ugikora. Kibazo cya 8 kikabaza ngo kunyuranaho bikorerwa, ari byo mwita mu ndimi z'amahanga ngo ni ukudepasa. Kudepasa bikorerwa he? A, mu ruhande rw'iburyo gusa. B, igihe cyose ni ibumoso. C, iburyo inyura ku nyamaswa. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Haizo cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo kunyuranaho. Ubundi abantu benshi bakunda kwica kino kibazo bahisemo B, mu gihe cyose ni ibumoso. Ubundi bakwaje kunyuranaho bikorerwa he, uvuga ni ibumoso. Bavuga igihe cyose ni ibumoso, ukavuga ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Bitewe n'ahantu mugeze ushobora kunyuranaho uciye mu ruhande rw'iburyo, bitewe n'icyerekezo umuyobozi w'ikinyabiziga ugiye kunyuraho ari kujyamo, cyangwa se bitewe n'icyerekezo nawe ubwawe ugiye kujyamo, cyangwa se bitewe n'isangano ry'umuhanda mugezemo, bikaba ngombwa ko wanyuranaho uciye nk'iburyo. Niyo mpamvu iyo bavuze ngo igihe cyose ni ibumoso uhita uvuga ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kibazo cya 9 kikabaza ngo niye feri ituma imodoka igenda buhoro kandi igahagarara ku buryo bwizewe bubangutse kandi nyabwo, uko imodoka yaba yikoreye kose, yaba igeze ahacuramye cyangwa ahaterera. Ese ni ubuhe bwoko bwa feri? A, feri y'urugendo.
be feri yo gutabara, se feri yo guhagarara umwanya munini, de nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Izo cy'ukuri nta kindi ni a, feri y'urugendo. Feri y'urugendo niyo ituma ikinyabiziga gihagarara ku buryo bwizewe bwangutse kandi nyabwo, ku modoka yaba yikoreye kose, yaba igeze ahaterera cyangwa se igeze ahantu hacuramye. Noneho feri yo gutabara ni bwa buryo bukoreshwa kugira ngo ikinyabiziga kigende gahoro igihe feri idakora neza. Noneho feri yo guhagarara umwanya munini ni ya yindi birimo ikinyabiziga kigaguma aho kiri nubwo umuyobozi w'ikinyabiziga yaba atarimo. Ese iyo umuyobozi w'ikinyabiziga atakirimo kiba kiri kugenda? Oya, kiba gihagaze. Haba harimo ubuhe bwoko bwa feri? Feri yo guhagarara umwanya munini. Ibyo ni ibibazo bitatu babazaho, babikubwiye hakiri kare kugira ngo uhure nabyo ubifite amakuru uhita ubikora. Murabizi gukora rimwe niyo ntego yacu nka Rwanda Driving College TV. Ikibazo cya 10 kikabaza ngo ibizirikisho by'iminyururu cyangwa by'insinga kimwe n'ibindi by'ingoboka bikoreshwa gusa igihe nta kundi umuntu yabigenza kandi nta kindi bigiriwe uretse gusa kugira ngo ikinyabiziga kigere aho kigomba gukorerwa kandi nturenze na rimwe kilometero 20 mu saha. Ibyo bizirikisho bigaragazwa ku buryo bukurikira. Bigaragazwa ku buryo agatambaro gatukura kuri santimetero 30 z'umuhanda, be ikimenyetso cy'itara risa n'icunga rishije, se icyapa cyera cya mpande enye zingana gifite santimetero 20 kuri buri ruhande, de nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Izo cy'ukuri nta kindi ni de, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubundi ibyo bizirikisho bigaragazwa n'icyapa cyera cya mpande enye zingana gifite santimetero 30 kuri buri ruhande, santimetero 30 kuri buri ruhande. Hano rero bavuze santimetero 20 kandi aba ari santimetero 30. Niyo mpamvu duhisemo ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ariko nujya mu kizamini wakora mu kanya bakavuga ngo icyapa cyera cya mpande enye zingana gifite santimetero 30 kuri buri ruhande, uhita ugihitamo nicyo kiraba ari igisubizo cy'ukuri. Impamvu mba bikubwiye hakiri kare ni ukugira ngo uhure nabyo mu kizamini wakora mu kanya ubifite amakuru. Murabizi gukora rimwe niyo ntego yacu nka Rwanda Driving College TV. Bibutsa ko kode ziri kuboneka, mbwira akarere ushaka gukoreramo, itariki ushaka n'isaha ushaka, ngufatire kode nziza. Ukeneye kwiga turakwigisha amategeko y'umuhanda turi kumwe cyangwa mu buryo bwa online, wazagerwaho ukazakora rimwe ugahita utsinda. Ni mutwandikire cyangwa muduhamagare, ni kuri 0789 16 tubigishe mujye mu kizamini mukore rimwe muhite mutsinda. Ikibazo cya 11 kikabaza ngo iki cyapa gisobanura ibi bikurikira. Icyapa gifite ishusho y'uruziga kuko iyi ntabwo ari mpande eshatu, iyi ntabwo ari mpande enye, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ibirango bigizwe n'amabara abiri ariyo umutuku n'umukara. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? A, birabujwe kunyura ku kindi kinyabiziga. B, gutambuka mbere kw'ibinyabiziga bituruka aho ujya. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Izo cy'ukuri nta kindi ni B, gutambuka mbere kw'ibinyabiziga bituruka aho ujya. Ese ni uratambuka mbere? Ese ni wowe cyangwa nabaza bagusanga? Ibinyabiziga biri guturuka imbere aho weho uri kujya nibyo biratambuka mbere, muri make biza bigusanga kuko nibyo biri guturuka aho weho uri kujya, nibyo bitambuka mbere. Urebeye ku birango uri mu mutuku ariko baza bagusanga bari mu mukara. Uri mu mutuku abujijwe gutambuka mbere, uri mu mukara yemerewe gutambuka mbere. Ndizera ko ramsta mobe, ndizera ko ramskandika wa papuro. Video y'ibyapa byo ku mihanda irahari, nyandikira kuri WhatsApp nimero mba nazibahaye nyiguhe mu gihe kitarenze iminota 2, cyangwa se unyandikire cyangwa urebe
kuri YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV. Ikibazo cya 12 kikabaza ngo ibinyabiziga bihinga n'ibindi bikoresho byihariye bikoreshwa n'ibigo bipatana imirimo iyo bigenda mu nzira nyabagendwa igihe cya nijoro cyangwa bitewe n'uko ibihe bimeze bitagishoboka ko na neza muri metero 200 bishobora kugaragazwa inyuma n'amatara abiri atukura, bipfa kuba bitarenza ibipimo bikurikira. Bipfa kuba bitarenza ibihe bipimo: A. Kutarenza umuvuduko wa kilometero 20 mu saha. B. Burebure bwabyo habariwemo ibyo bitwaye bukaba butarengeje metero 6. C. Burebure ntarengwa ni burenga metero 8. D. A na B ni ibyo bisubizo by'ukuri. A. Kutarenza umuvuduko wa kilometero 20 mu saha, na B. Burebure bwabyo habariwemo ibyo bitwaye bukaba butarengeje metero 6 bikaba ari byo bisubizo by'ukuri. Aho ni kuri D. Hano weho urabona igisubizo cy'ukuri cyanyacyo ari cye mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Harizo cy'ukuri nta kindi ni D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ugomba kutarenza umuvuduko wa kilometero 20 mu saha ugenda gake, ariko n'uburebure bwabyo habarimo ibyo bitwaye bukaba butarengeje metero 6. Ndizera ko aramustamo B, ndizera ko aramustamo A, ndizera ko aramustamo D, kuko nivuga ko A na B ari ibisubizo by'ukuri. Ndakeka ko rero aramustamo D, ndizera ko aramuskandika ku papuro. Kibazo cya 13 kikabaza ngo iyo romoro kisiziritse ku kinyamitende, velomoteri n'amapikipiki bidafite akayibuza ko ku ruhande, uretse ikinyamitende na velomoteri bidafite umuyobozi, iyo burumbare bwayo cyangwa bw'ibyo yikoreye bituma itara ry'ikinyabiziga gikura ritagaragara igihe bitagishoboka ko na neza muri metero 200, bigomba kugaragazwa ku buryo bukurikira. Romoroki iri gukururwa ariko iri gukingiriza itara ry'ikinyabiziga kiri kugikorura, bitagishoboka ko na neza muri metero 200, wenda se ni nijoro cyangwa se ni ku manywa ariko hari umucucu mwinshi cyangwa se ni igihe cy'imvura hari ibihu byinshi. Iyo romoroki iri gukururwa hari ukuntu igaragazwa gute? A. Itara ryera cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rishije riri kuri romoroki inyuma. B. Itara ry'icyatsi cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rishije riri kuri romoroki inyuma. C. A na B ni byo bisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanyacyo ari cye mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni A. Ni itara ryera cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rishije riri kuri iyo romoroki inyuma. Niba romoroki iri gukururwa igakingiriza itara ry'ikinyabiziga kiri kuyikurura, iyo romoroki bashyiraho itara ryera cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rishije bakarishyira kuri iyo romoroki inyuma kugira ngo ibinyabiziga bize guturuka inyuma bize kubona ko ihari. Ndizera ko aramsamo A, ndizera ko aramskandika ku papuro. Ikibazo cya 14 kikabaza ngo imbibi ziri ku mpera z'ubwihukiko bw'abanyamaguru kandi ziri mu muhanda kimwe n'imbibi n'ibindi bikoresho bigenewe gutuma bagenda mu muhanda nta muvundo zigwa irangi ry'ibara rikurikira. Zigwa irangi ry'ibara risa rite? A. Irangi ry'umuhondo ngarurarumuri. B. Irangi ry'umweru ngarurarumuri. C. Irangi risa n'icunga rishije ngarurarumuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanyacyo ari cye mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Haizo cy'ukuri nta kindi ni A. Irangi ry'umuhondo ngarurarumuri. Irangi ku kibi bagita ngo ni ngarurarumuri. Ukuntu riba rikoze iyo urumuri rw'ikinyabiziga rwawe rukubiseho rita risa nkaho ryatse, bitewe n'icyo ugiye gushyira mu bikorwa ugahita umenya icyo barishyiriyeho. Niba nta gihe wari wagenda nko mu muhanda wenda ni igihe cya nijoro, urumuri rwakubita ku cyapa ukabona gisa nkaho cyatse, wenda nta matara yo ku muhanda ahari, ukuntu kiba gikoze icyo cyapa kiba gikoze ku buryo bwa ngarurarumuri. Rero na rino rangi ngarurarumuri iyo urumuri rukubiseho rihita risa nkaho ryatse, bitewe n'icyo barishyiriyeho ugahita umenya icyo gushyira mu bikorwa. Kibazo cya 15 kikabaza ngo kugira ngo ikinyabiziga kiva ahantu hari urwondo cyangwa hanyera bidasanzwe hashobora gukoreshwa uburyo bukurikira. Ikinyabiziga cyaheze mu rwondo, kugira ngo kivemo hakoreshwa ubuhe buryo? A. Inziga zishobora gushyirwaho udushyundu. B. Inziga zishobora gushyirwaho
gushyirwaho iminyururu irwanya ubunyereri. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano izo cy'ukuri nta kindi ni B. Inziga zishobora gushyirwaho iminyururu irwanya ubunyereri. Inziga bari kuvuga ni imipine. Bahita bafata imipine bakazirikaho iminyururu irwanya ubunyereri. Ikinyabiziga cyawe cyaheze mu rwondo. Rero bafata imipine bakazirikaho iminyururu irwanya ubunyereri kugira ngo kibashe kuvamo. Ndizera ko aramuzamo B. Ndizera ko aramuzandika ku papuro. Ikibazo cya 16 kikabaza ngo iki cyapa kivuga. Icyapa gifite ishusho ya mpande eshatu kuko uru ntabwo ari uruziga, iyi ntabwo ari mpande enye. Umuzenguruko w'umutuku, ubuso bw'umweru n'ibirango by'umukara. Kikaba kivuga iki mu byapa byo ku mihanda? Aho imihanda ihurira. B, inkomane y'aho umuhanda umwe urasukira iburyo. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Izo cy'ukuri nta kindi ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biburira. Bakaba bari kubwira ngo ni ifungana ry'umuhanda. Urabona ko umuhanda watangiye ari mugari, ugeze imbere rwaba uruhande rw'iburyo rwaba uruhande rw'ibumoso bigira uruhare mu ifungana ry'umuhanda. Uba ugomba gusubiza ngo ifungana ry'umuhanda. Yari uruhande rw'iburyo rwagize uruhare mu ifungana ry'umuhanda gusa babyita ngo ni ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira umuhanda iburyo. Rwaba ari uruhande rw'ibumoso rwonyine rwagize uruhare mu ifungana ry'umuhanda bakavuga ngo ni ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira umuhanda ibumoso. Hano impande zombi zagize uruhare mu ifungana ry'umuhanda usubiza ngo ni ifungana ry'umuhanda. Bino bisubizo bine baduhaye hari ahantu ubonye handitse ngo ifungana ry'umuhanda? Ntaho. Niyo mpamvu duhisemo ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo, ariko nibaramuka kikubajije uhita ugikora kubera ko mbikubwiyeho hakiri kare. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 17 kirabaza ngo ni iki wakora mu gihe utabona neza usubira inyuma? Utwaye romoro kiri gusubira inyuma ntabwo uri kureba inyuma neza. Wakora iki nk'umuyobozi w'ikinyabiziga? A, kumanura ikirahuri cy'imodoka urebe inyuma. B, gufungura umuryango w'imodoka ureba inyuma. C, gushaka umuntu uri hanze y'ikinyabiziga ukuyobora. D, gukoresha akareba nyuma kakwegereye. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Izo cy'ukuri nta kindi ni C, gushaka umuntu uri hanze y'ikinyabiziga ukuyobora. Mujya mubibona kabona umuntu ari gusubira inyuma ariko kubera atari kwareba neza hari undi muntu uri hanze ari kugera amubwira ati garuka iburyo, garuka ibumoso, gera aho ngaho, hagarara. We ari hanze y'ikinyabiziga. Rero nawe mu gihe uri gusubira inyuma utari kwareba neza ushaka umuntu uri hanze y'ikinyabiziga ukuyobora. Ndizera ko ramutamo C. Ndizera ko waramusyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 18 kikabaza ngo igihe ukurikiwe n'ikinyabiziga gitwara abarwayi gicanye amatara y'intabaza arabagirana wakora iki? Ukurikiwe na ambulance yacanye amatara y'intabaza arabagirana, wakora iki nk'umuyobozi w'ikinyabiziga? A, kugigamira ako kanya ndetse byaba ngombwa ugahagarara. B, kongera umuvuduko kugira ngo ugisige. C, kugumana umuvuduko wari ufite. D, guhagarara bitunguranye mu muhanda. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Izo cy'ukuri nta kindi ni A, kugigamira ako kanya ndetse byaba ngombwa ugahagarara. Uba ugomba guhita ugigamira ako kanya. Itwaye mu Rwanda igihe cyangwa ugiye kuzana umurwayi ukeneye ubufasha bwihutirwa, rero ugomba guhita uyigamira ako kanya. Byaba ngombwa waba uri ahantu guhagarara byagukundira bitateje ibyago abandi bari gukoresha umuhanda ukaba wanahagarara. Ndizera ko waramutamo A. Ndizera ko waramusyandika ku papuro. Ikibazo cya 19 kikabaza ngo umuyobozi w'ikinyabiziga ugendera inyuma y'ikinyabiziga gitwara abagenzi gihagaze gikuramo cyangwa gishyiramo abagenzi agomba.
agomba gukora iki? Akunyuranaho ibumoso, mbega gutegereza yihanganye. Se A na B ni ibisubizo by'ukuri, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari cye mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Haizo cy'ukuri nta kindi ni A, kukinyuraho ibumoso. Utwaye ikinyabiziga cyawe ariko uri kugendera inyuma ya yutongo, iri gukuramo abagenzi cyangwa bakajyamo, ni bisi. Rero ugomba kukinyuraho ibumoso, nawe ntabwo ugomba kujya urahita uhagarara inyuma yacyo ngo nikigenda ngo nawe ubone kugenda, ngo nigihagarara ngo nawe uhagarare. Oya, ukinyuraho bikorewe ibumoso. Murabizi kunyura no bikorerwa ibumoso, ariko niba kubwira ngo igihe cyose ni ibumoso, uzavuge ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kuko birashoboka ko ushobora kunyuranaho uciye iburyo bitewe n'ahantu ugeze cyangwa bitewe n'icyerekezo umuyobozi w'ikinyabiziga ugiye kunyuraho ari kujyamo. Ikibazo cya 20 ari nacyo cya nyuma cyabajwe mwa kino kizamini cy'uyu munsi kirabaza ngo igihe ubonye icyapa kigaragaza ishuri wakora iki? Wakora iki nk'umuyobozi w'ikinyabiziga? A, kugabanya umuvuduko no gukomeza witonze. B, gukomeza n'umuvuduko uri hejuru kuko umunyeshuri agomba gutegereza. C, kuvuza ihoni. D, ibisubizo byose ni ukuri. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari cye mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Haizo cy'ukuri nta kindi ni A, kugabanya umuvuduko no gukomeza witonze. Batubwiye ko ugiye kugera ku ishuri, birashoboka ko muri iryo shuri harimo n'incuke. Umuyobozi w'ikinyabiziga ubonye icyo cyapa, ugomba kugabanya umuvuduko no gukomeza witonze kugira ngo ubwo umunyeshuri araba agiye mu muhanda wenda bitunguranye uze guhagarara utamuteje ibyago cyangwa ngo waguteze ibyago by'impanuka. Rero ugomba kugabanya umuvuduko no gukomeza witonze. Ndizera ko aramusitamo A, ndizera ko aramusyandika ku papuro. Ndizera ko kino kizamini dukosoranye hari ikintu kigufashije. Kanda subscribe aho hasi kugira ngo ikintu cyose nkizeho ni icyatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsinda, ujye urahita ukiborera ku gihe. Cyaba kino kizamini kiba kimaze gukorwa ari icya mbere, amasomo ngenda bashyiriraho na bino bibazo nkunda gupostinga biba biri gukunda kuza mu kizame. Ukeneye kode tubwira akarere ushaka gukoreramo, itariki ushaka n'isaha ushaka, tugufatire kode nziza. Ukeneye kwiga twakwigisha amategeko y'umuhanda cyangwa se mudasobwa, turi kumwe aho ni ku bantu bari hafi cyangwa mu buryo bwa online uri kure bitagukundira ngo uze twigane mu ishuri, cyangwa se ukaba uri hafi ariko ufite nk'akazi katagukundira ngo uze twigane mu ishuri, cyangwa se ukaba uboneka amasaha agoranye. Turakwigisha mu buryo bwa online aho duha amasaha uboneka ku munsi akunogeye. Yageze turaboneka tukakwigisha, wazagerwaho ukazakora rimwe ugahita utsinda. Nimutwandikire cyangwa muduhamagare ni kuri 0789351626 tubigishe mujye mu kizamini mukore rimwe muhite mutsinda. Ndabakunda cyane. Imana ibahe umugisha, mugire ibihe byiza. Abari hafi gukora amahirwe masa.